Musaza wanjye mu bahagaze aha ngaha abagezeho ikiganiro twabateguriye. Murakoze. Murakoze, mbanje kubasuhuza. Nitwa Habyarimana Robert, niga mu mwaka wa gatanu w'iyigandimi, nkaba ndi umu members wa Nyampinga. Mutaza kwibaza impamvu twateguye ubu butumwa mu Kinyarwanda, twagize ngo na buri umwe wese udashoboye kumva Igifaransa abashe kumva buno butumwa dushaka gutanga. Tugiye kureba isomo bita twateguye ingaruka z'ibiyobyabwenge. Ibiyobyabwenge ni ikintu cyose ushobora kunywa cyangwa se kurya bikaba byahindura imitekerereze yawe. Mu biyobyabwenge twavugamo nka kanyanga, urumogi, itabi na kokayine n'ibindi. Abenshi babikoresha bashaka ibyishimo, kwimara agahinda, hakaba n'ababikoresha bagira ngo batinyuke cyangwa se bagire imbaraga zo gukora ibintu runaka, nyamara birengagije ko hashobora kubaho ingaruka zangiriza ubuzima bwabo, harimo nko kurwara indwara zitandura nka kanseri, kwangirika ibihaha, kwishora mu busambanyi ukaba wakwanduramo n'indwara zandura mu mibonano mpuzabitsina nka sida. Nubwo bimeze bityo kandi, hari n'ubundi buryo twashakamo ibyishimo, ibitekerezo, gutinyuka hadakoreshejwe ibiyobyabwenge, nko gukora imyitozo ngororamubiri, gusabana n'abandi ndetse no kwirinda abadushora mu ngeso mbi. Twirinde ibiyobyabwenge kuko ejo hacu hari mu biganza byacu. Murakoze. Iyi ngiyi yari message ni Nyampinga yari yateguye ijyanye no kuba urubyiruko muri iki gihe abenshi batwawe n'ibiyobyabwenge, ari nayo mpamvu twe twategura ino somo kugira ngo dukangurire urubyiruko kwirinda ibiyobyabwenge kuko biri kutwangiririza ubuzima, bikica ejo hacu heza. Murakoze, ndabashimiye kandi turabakunda cyane. Ni Nyampinga bigizemo uruhare. Murakoze. Ni Nyampinga ejo ni heza bigizemo uruhare. Benshi muri hano hari abatekereza ko ni Nyampinga ari abakobwa gusa, ariko ni Nyampinga ntabwo ari abakobwa gusa, tugiramo n'abasaza ba ni Nyampinga ari bo mubona ahangaha. Ntabwo turi hano twenyine, hari n'abandi barimo hano bo muri ni Nyampinga, baba abakobwa baba abahungu, kuko abahungu twaje gusanga ari bamwe mu badufasha kurinda abakobwa kujya muri izo ngeso mbi, kujya muri iyo myitwarire itari myiza. Rero mu buryo bwo kugira ngo basaza bacu bajye badufasha kugira ngo twirinde ibyo byose, niyo mpamvu ni Nyampinga itabereyeho gufasha abakobwa gusa, ahubwo ni abakobwa n'abahungu. Murakoze cyane.